Kira n'iby'umugongo. Ah, ariko ndumva nshaka no kujya kugira, ariko ngiye kwirya jyenyine, ariko iki kiyemeje kigenda. Chris we, muraho? Ah, salama Zakayo. Bimeze neza? Ah, ibintu ntabwo ari neza, njye ntabwo rwose ibintu ntabwo ndi kubyemera. Kubera iki se atari neza? Abantu b'abashyitsi bakunze kuza baza kwirirwa basura abantu, ntabwo ni God have mercy. Kandi nanjye nari nje kugusura. Kandi nese uje kunsura ntabwo nshaka. Mbese ni ukubera iki wanga abashyitsi ahubwo? Mwana, abashyitsi baravuna, urumva? Nk'ubu urashaka iki se? Uranyikorera se ko njye kugusura gusa ari ibisanzwe? Nimba uje kunsura urashaka no kurya. Mbese ni ukubera iki uri kwiyama abashyikira? Erega abashyitsi baragora, nawe urabizi. Ni ukubera iki? Cyangwa shandi muri ino minsi. Noneho uri wowe, reka nguherekeze witare, kuko ndumva nshaka kugira nyine ibintu. Mperekeze? Ntabwo mpari no gusa ndimo ndakubura, ariko usanze ngiye kugenda ubu nyine. Njye numvaga ngiye kujya kuzana ibinini by'umutwe ku gasate hano. Kuza kubigura? Iyi nanjye kugura ibinini by'umutwe. Ya, wivunika ibinini by'umutwe ntabwo. Wari ubizi ko ndwaye umutwe? Nari mbizi ubundi. Ariko n'umuntu ndumva hari kubona. Mu ndazi twa tunini tuvura inzoka z'ubwoko bwose. You serious? Ubwo nta ribi noneho. Wowe uzajya umira kamwe mu gitondo, umira kandi nijoro, ariko ntuzongere no gutoragura. N'umugongo urandiye. Umugongo nabyo ibinini by'umugongo bifite, ariko ujye kuri kunyiko kuvura kandi ndi kukuvura. Mukanya ndanakuruka ngo. Ah, ariko ndumva nshaka no kujya kugira, nshaka kujya kuzana amazi mu isatire. Hanyuma ya ngaya nazanye urayakoresha iki? Njye ndumva amazi no kuguhaga. Urampaga kandi naje kugufasha. Kuko njye niba ukomeje kwirirwa unyikururaho, ariko se ubundi urimo uravunikira ubusa? Ubundi twatetse ibijumba. Apfa, ndaje nanigiye mu rugo, ubu iwacu barangeneye. We Kirisi, uraho waje ugatora inyama zawe kuko zigiye gushira. Inyama za Kirisi? Za Kirisi nyine. Iyo ndaje nje zigiye gushira kuzimuzanira. ahubwo ntagire vuba vuba. Ariko se nawe ubu ngubu ndavuga ko ibimenyetso ntabwo uri kubona ko yaje kumvumba inyama zanjye? Ubwo rero zigiye gushira nuko. Wari kuza ukambwira ngo Kirisi, ngo ngwino hano nkwereke, none uje ubyasasa ubu ino nzara, dore urabona inzara afite, dore nguyu, ariko yaje kugusura. Nese sinzi ko twaza izo nyama. Byihorere, ndavuga ko No mu rugo buriya ndahita mbirengagiza, ariko nemere nkutwaze izo nyama wavunika. Urambabaje cyane. Reka mubwire babe baretse kuzimara. Babwire bari kuzimara kuko Ubwo sikaze nk'ibiro 7. Byawe se urabyishyura? Uri ngunda urabyishyura wowe. Sinzi bugutwaze. Ese ndisohoje cyangwa inyuma? Naje kugusura. Wowe ibyo bintu ntabihaza. Ntabwo wibuka ko kera twari duturanye n'ubwo wimukiye mu nzu nziza nk'iyi ngiyi? Ariko se reka nkwereke. Ndakumva. Bikunze wagabanya umuriro uguherekeza Nawe ukitangira ugabanyije. kuko ndumva nshaka kugenda. Kuko ndumva wowe woshoye ikintu cyakuzanira. None se basi waretse nkajya kukuzanira izo nyama? Ntazi ko turi. Hanyuma ukamperekeza. Hari izo nagutumye, hari inyama None se nagutumye. ko zigiye gushira? Ntabwo bikureba. Ntacyo mperekeza. Ngenda nguherekeze. Ariko se kuruzi ko mama yagushaka? Babimenye ko mu rugo banshaka. Yagushaka cyane, wowe uraho wasomye, wowe n'uno muntu baragushaka cyane. Aza noneho reka ngende mbanze nyine ngende nitaye mu rugo, ubwo aho ugiye ntarimo nzaza kugusura mu Iwacu nta muntu wigeze Utomotse yiyahura. ntari. Iwanyu bariyahuye se? Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Noheri nziza ku bagiye kujya. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Nanjye ndiho, nanjye ndiho. Iki kintu kiyemeje kwiba kinyikira umwaka koko. Iyi noheri nari nzi ko ngiye kwirya jyenyine, ariko iki kiyemeje kwiba kigenda.